ndayishimye abantu babaje ngo yabavumbuye ngo byabindi bigira noneho bijya bakanyereza amasukari bagatuma ibintu byose biduga niba hari amakuru ansetsa urumva ni amakuru y'Iburundi y'Iburundi ariko se ejo twarimo tuganira oya kwa gatatu ni twarimo tugana nka kubwira ntako se perezida niba aba bantu abazi arabazi nyine ko ntacyo arimo gukora ndagira ngakora iki perezida ugira ngo yatanze itegeko ninde muntu urivuga ruse akagiye tandukanye ibihugu ntugageranye ibihugu egegege hari umuyobozi hari umuyobozi agukanga uri perezida ntabwo bibaho noneze nk'umugegehugu ubushize se watwibwiriye ngo abantu batuma esansi ibura ngo n'abantu bagenda banini ngo bagenda mu bijipe by'umukara ntabazi se arabazi noneho abivuga ngo kandi n'ahandimo ndabareba yatanze urugero rwo kwa Muhawe wowe baza gupakira esansi mu ijoro ngo kwanze kwa Muhawe uri murumva rero sinzi umuntu akavuga se ni ukubera iki bino bintu byose abibona akabyihorera isukari ikazamuka akayihorera esanse ikazamuka ejo bundi ndi kumwe n'umunyamakuru tutanye nawe ukorera i Burundi mubaze se bimeze bite ngo ntureba nte ngo ujya kuri sitasiyo ku wa mbere ukazavayo ku wundi wa mbere kuko ngo zibaze ngo imiduga ngo ibitonze umurongo kuri sitasiyo urumva ngo babona esanse ku wa kane wabyumvise byose bigenda bite kugira ngo esanse ibure umunyamakuru byanze bikunze ahita akubwira impamvu byose biriya byose biba akenshi ariko ugasanga ari ikibazo kijya hehe kijya mu buyobozi n'ubundi hari umuyobozi ari hariya kugira ngo areberere inyungu z'umuturage sibyo ariko se waba yifite nigeze kujya tubura umuriro muri karitsiye ari ku manywa urumva muri nkibaza ngo ariko kuri rege bo oya kuri rege kare batanga umuriro bo barawufite ngiyo nsaba ngo nabo ntabo bafite ubu umukuru w'igihugu aba afite arayibona hariya usanga ntabo bafite nyine nsanga byazimye nabo nyine umva nkubwira ngo twaburaga umuriro muri karitsiye kandi duturanye na ntuza n'iki na rege urumva ndagenda ariko reka mbacunge ndebe nabo ko ntabo bafite hanyuma ushobora kubuza umuntu ngo urakora abantu ubuvugizi nawe nabo ntako bameze nabo mbahereho urimo urumva nsanga nabo ntabo bafite urimo urumva nsanga inzu n'icuraburindi abakozi bemeze ngo umuriro wagiye nta na kamoteleza mvuze ngo bapipe urimo urumva ubu ngubu umukuru w'igihugu we maze utarayibona wenda ntiyayibura warayibona akayibona bose ntayibura simbizi wenda afite iyo agenerwa umukuru w'igihugu afite iyo agenerwa na guverinoma n'igihugu urimo urumva ariko nabyo bikaba bihenze kuko nabo baragurirwa bagura hariya kuri sitasiyo nabo nyine baragura ubwo se yagiye ukabona biriyongereye ntabwo yicaza ababishinzwe ngo turebe ukuntu dukemura ntasi ubundi leta si iby'impotinga ntiwumvishe miliyoni mirongo itatu z'amadolari ngo nizo batuma igitoro hariya mu Burundi akumva ari na dukeya miliyoni mirongo itatu z'amadolari ni duke ku kwezi ni duke ku kwezi ntibongere ingengo y'imari reka da ariko ni make uri kumva miliyoni mirongo itatu z'amadolari ahubwo ngo vuga ngo 13% ayo mafaranga ngo barayanyuruza oya mirongo itatu ku ijana 30% k'umukuru w'igihugu yaravuze ngo niba dutumiza igitoro cya miliyoni mirongo itatu z'amadolari ku kwezi 30% bakazi ku buryo umuntu aba akuriye amafaranga angana iki bose baza mu muryango areba bazi barya nta bantu bashinzwe iby'iperereza hariya iby'iperereza none se n'ubundi abashinzwe imisoro si bo babirya ese uruswa ntabwo mbizi niba ari uruswa niba bakuye mu gihugu cy'ibihumbi mirongo itatu by'amadolari ukazana ibihumbi makumyabiri na bingahe ibyo ni ukunyereza umutungo ni ukuvuga ngo niho hahandi usanga ngewe na teo niwe bungurisha amazutu twumvikanye yuko wenda akagunguruka esanse ari ukampere amadolari atatu ngewe nkaza nkabwira guverinoma yuko bari bukampere amadolari atandatu cyangwa se atanu bakayasohora ubwo bagayasohora ya yandi arengaho n'ayandi iyo si ruswa ahubwo ni ukunyereza umutungo wa leta urimo urumva rero gikorwa mu Burundi umuntu akibaza ngo ubushize yatubwiye kabizi pe ati bari hano barimo abantu batwibire sanse batuma igiciro kizamuka ni ba bagabo hano banini bagenda mu majipe y'umukara urumva kanabazi
yemwe inama yarandarimo yari namara bari mu muganda bari mu muganda yaramaze iminsi asura abaturage arababwira ati kandi naho ndimo ndabareba ntabuganira kabafata ngo bije ripe byuguka ntabuganira kabafata niba byaramunaniye Nekereza ko icyo gihe yagiye agakorana n'izindi nzego bireba ariko nabwo ntitwigeze tubona ikibazo gikemuka ahubwo kugira ngo gikemuke n'ibindi birazamuka ku munsi amanywa n'ijoro ashobora arimo tuzanira ingingo y'isukari isukari igeze ku 8,000 ivuye kuri 3 ivuye kuri 3 ariko ko nabonye naho yabavumbuye yabavumbuye ngo nabavumbuye ibyo mwigira byose nabavumbuye arakomeza kubavumbura ariko ikomeze guhenda urasetsa nkuvuga dore ikintu gihari mu Burundi Uburundi ni igihugu kigira ubutaka bwera ariko twagiye ntabwo bahinga niba bafite ubutaka bwera ariko ntibahinga ni bangahe ni mbarwa ikintu uriya Tewo biroroshye cyane ibintu nk'ibi kubaho mu bihugu bikigira igiturire ruswa hari umuntu umwe tuwaganiriye sinakerakeyeho rwose nk'amasaha kabakaba nka 40 arangije arambwira ko n'uwo hakurya i Burundi ndamuzane ko se kuki ibintu mu Burundi bikomeje gufata indi ntera bikomeje kujya ku rundi rwego ati gute se ahubwo se uri hano mu Rwanda utazi amakuru mu gihugu cyawe iyo bageze no ati jyewe nk'iki ngiki gifite umutekano n'iterambere ryiruka ahangayikishwa n'ukuntu agomba kwibeshaho hano ibyo gutekereza byaba yasize inyuma naho yaturutse abenshi ntabwo bitekereza arambwira ati jyewe ndi mu gihugu gifite umutekano gihamahirwe buri wese ushaka gukora hejuru kandi mu Burundi navuye mareba ni iwacu ariko sinavuye mpanze navuye kubwa impamvu ati uyu munsi Anastase reka nkubwira ati nturi umumenyesha amakuru ndi umumenyesha amakuru ati uzagira gutyo umunsi umwe ujya i Bujumbura mu Burundi ati wenda hagira umuntu ukwitambika cyangwa hagira urwego rw'umutekano ruza kukwitambika uzakure mu mufuka ukuremo inoti umuhereze urebe ko hari uzongera kukuvuga ahubwo bagucungira n'umutekano ati uragenda ugakora ibyawe nta kibazo na kimwe ati uyu munsi ntiwambwira ko ibyo bintu byose ati sugira ngo itumbagira ry'ibiciro mu Burundi riraterwa n'uko igihugu kidafite umusaruro ujya ngo uraterwa n'uko wenda abantu ifaranga ryabuze mu Burundi cyangwa se wenda amafaranga ari mu Burundi ari menshi ati oya ati mu Burundi ati hari ibifi binini sinibu kuko izina yambwiye ukuntu babyita mu Burundi ati barifata bakabanza ati bakinyegeza kandi nibo bafite n'amafaranga rega bakinyegeza ati bamara kwinyegeza buri umwe wese akareba ngo ariko se Tewo uko ari umuryango wanjye Tewo akaba yicaye nta kazi afite akabanza akagushyiramo kandi nageramo nawe arabanza kuremaye hanyuma se Anastase ko afite iduka hariya rihinda rikora ibi n'ibi ariko tukaba tubona bitagenda bigende bite aha atabo rero nibo baza bakikubira ibyo byose ejo ukumva ngo igiciro cy'iki n'iki cyazamutse isukari yazamutse 142% ibaze mu Burundi rero isukari zamuka 142% ubi isukari iranyweye umugabo igasibonde ni inyungu z'abantu ku giti cyabo mu gihugu cy'u Burundi ku giti cyabo kandi bakora muri leta nyine iyi sosiyete ishinzwe iby'ibiribwa ni sosiyete ya leta y'u Burundi ngo niyo yazamuye bino biciro ariko bizamuye hagendeye kuki ntumbaze ni ryari ibiciro by'ibiribwa bizamuka ni ryari ibiciro by'ibiribwa bimanuka ni ryari ifaranga ryiyongera ni ryari rimanuka noneho abashinzwe iyi sosiyete y'u Burundi ishinzwe iby'ibicuruzwa urimo urumva ngo bahindutse bavuye muri sosiyete ari kurebera inyungu z'abaturage nibo bayidandaza nibo bayicuruza ifata wenda reka dufate urugero dufate nka minisitiri w'ubuhinzi akari ujya kwirangurira ibigori mu cyaro no kubicuruza ku isoko hanze ahangaha kijya azashyiraho igiciro yishakiye kugira ngo yunguke dore ikibazo kiri mu Burundi wabyumvise ngo abashinzwe isosiyete ya leta bayita ngo ni sosumo urimo urumva
ngo kugira ngo bakore ibyo bagomba gukora ngo no barimo kwidandariza iki isukari barayizamura bivana ku mafaranga 300,000 bageza ku 800,000 iyo ngera inshuro ija 40% naho nuko byagenze hari urambwira ngo amuntu ushinzwe kurebera umuntu niba yigire mu byo kudandaza gucuruza ku biro hari bushya ry'icoro ashatse icyambere cyo nufite uburenganzira bwo kwinjiza mu gihugu kwivana hirya no hino mu bindi bihugu kwinjiza mu gihugu gushyiraho ibiciro n'ibiki byose nuko byamugendekeye ibiciro bikazamuka bijyo none se niba ari njye ushinzwe kwinjiza ibintu mu gihugu sindi bushyire igiciro nshaka nkanjye no gucuruza ku isoko nubwo ngo umva urwego byagezemo no kuba ibi biciro byanazamuka nubwo biri guterwa n'abarundi ariko urareba ugasanga muri ekonomi mu bundi babyiga neza icyo gihe iyo rate yiyongereye y'ibiciro bijyanye n'ibyo wenda abantu bagezemo bituma kuboneka kubiribwa nabyo kutagenda neza reka mbivuge muri ubwo buryo haba ikintu nakwita ngo inflation ariko iyi inflation iri kuba mu Burundi iri guterwa n'abantu nubundi yego inflation ntiyabaho abantu badahari inflation ntiyabaho hatabaho rise ya price kuri goods ntabwo bishoboka ibyo bintu bibiri byombi birajyana oya ni bitatu hari price hari goods ndetse yewe hakaba n'umukonsumer cyangwa se umusupplier ninde musupplier mu Burundi abakonsumer barahari none umukonsumer nuri kuvamo n'umusupplier byose akabyikorera akabyikorera none inflation rero iri kuba mu gihugu cy'u Burundi dushobora kwisanga mu mezi atatu ari imbere mu mpera z'uyu mwaka igiciro cyo kubaho mu gihugu cy'u Burundi kigoye nabonye abarundi batangiye gushyira ku gitutu leta yabo ngo bafungure imipaka bajye kwihahira iyo bweze ubwo se urabona Burundi aribwo kuza gufungura imipaka ngo abarundi ngo baze bahahe icyatumye abarundi bafungura umupaka cyarakemutse ariko umutari ibyo ntabyo se atabizi ujya reka ngo burya abaturage kenshi baraharenganira niba ndavuga umuturage wo hasi buriya umuturage hasi bajya gufunga umupaka umuturage wazaga kwihingira agacyura ikiro ibiro bibiri by'ibishyimbo umuturage wazaga kwigurira imbuto umuturage wazaga kujya wa muturage wo hasi sinarikubwiye nti hari abarundi bavaga Burundi bakaza guca inshuro mu Rwanda ibihugu byombi n'abaturage bombi bagahayirana bakagenderana urumva none se leta twigeze nabibonye nabonye bavuga bati mufungure imipaka hani Burundi ibintu biragoye tujye gushaka iyo bweze ubuzima rega buragoye Burundi uyu muturage ukennye gutya ntago azajya ku kibuga cy'indege ngo atajya indege ajye gushakisha iyo bweze wabyumvise nibyo nakubwira arefite ze nyine ntayo nyine uziko jyewe hari umuntu umwe ari umushuti wanjye ukorera i Burundi dusangiye umwuga yarabwira ngo kuva Bujumbura mu mujyi ugera kuri stade Ingoma not Ingoma yo mu Rwanda stade Ingoma mu gihugu cy'u Burundi yarambwiye ngo ni ibihumbi 20 by'amarundi ku modoka ubwo ni nko kuva nk'aha ngaha nkaba najya wenda nk'imuhanga for instance barakennye ukishyura 20,000 ya transport arera turubwo nangaho 40,000 tekereza none se urambwira ngo uyu muturage uri hariya nibyo maze nkubwira inti mu mezi atatu ari imbere tubuze kuza gusanga u Burundi bwabaye igihugu kidasanzwe kubera ko icyo nakwita nka consumer cost of living y'umuturage ibiri dependi cyane cyangwa se navuga ngo ishingiye kuri price ku giciro cy'uburyo ibintu bihagaze ku isoko kiburiye ukuntu ibintu bihagaze ku isoko ariko iyo ureba niba bimeze gutya ushinzwe ibintu kureberera ibintu arawicururiza akarinda kugeza kuri wa muturage wo hasi akamupimira n'irobo maze kuba ni minisitiri akajya gupima irobo mu Burundi buriya isukari muri karitsiye hamwe n'abayobozi bigirira amatorero yabo akabamo abayobozi
yigirira aya ma kampani atanga ibikomoka kuri peteroli hakabamo abifitiye amakampani ashinzwe iby'ubwikorezi ubwo ni uva mu ngendo z'ingendo kandi ubaheje uri hejuru ngiye niyo mpamvu inaha mu Rwanda umukuru w'igihugu agira ati akababwira ngo niba uri umudepite cyangwa uri minisitiri kumva urashaka no kujya gushinga itorero genda mu itorero ugumeyo wikore ibintu bibiri wikore by'itorero aha natwe tuzashaka abandi baza gukora iki umurimo nabahaye umurimo w'abanyarwanda babyumvise impamvu nta yindi byanze bikunze nure kuri umuntu ni umuyobozi akajya gushinga itorero hariye byakagira business iri hariye babyumvise tuzi ngiye business na minister Anastase bacuruza wenda ifu y'ibigori abantu benshi bazazi wawe ngo ajye kugurira bose wabyumvise wabyumvise ndabyumva niyo mpamvu bino bintu ndakubeyaze niyo mpamvu bino bintu mu Rwanda babihagurukiye bakavuga mureberera abanyarwanda mwijya kwireberera mwijya kwireberera rero ari ubwo kwireberera barikunza ushinzwe ibya peteroli mu Rwanda ari ufite amastasiyo menshi harya sitasiyo nyinshi mazutu izinjira nyinshi izajya muri ya za sitasiyo zawe izindi zumagare zumagare kujya gutera uburezi arabwibanze afite umwanya ubwo no mu Burundi rero niko bari kubigenza niko babigenzanye noneho babona na benjeniyeri uretse mbaza ngubwire noneho ngo n'umwe banabone na benjeniyeri aramanuka kugeza kuri wa muturage uguri robo akaba ari umupimira wabyumvise dore rero ndayishimiye ikintu agomba kubanza kwigaho no gukemura kugira ngo ibyo bintu byose arakandaho ugasanga ni babandi bafite ipeti byane kubanza ukareba akareba ubundi imirimo bya minisitiri akareba n'ibya generali runaka akabura hakandira oya arabizi ko hari abajenerali bafite izina rikomeye hariya ariko se ntuza kuyamukanza akamukuraho kubera akandandi nyine ntibamukanze se kubera ntagiye kumubabarira se ntagiye kumubabarira ariko nari nabikubwiye wabonye n'abandi bakubwiye nti wabonye n'abandi ntabwo iriya myaka azayimara muri gereza ejo bundi twagarukaga no kubandi bajenerali bavuga rumwe atanababariwe uzumva ngo yatorotse nta karuta imana hari ubwo bavuga rumwe umugabo utangiye kwegereza abajenerali batavuga rumwe ariko ibi ngibi byose ndayishimiye ariko nabyo byiza nta mpamvu yo kutavuga rumwe n'undi ndayishimiye akwiye kubanza kumenya nka perezida w'u Burundi kumenya ngo ese igihugu cyanjye kirihagije mu biribwa icyo nicyo kintu cyanjye icya kabiri ni iki kiri gutera imiyoborere mibi ndetse no kuzamuka kw'ibiciro by'ibiribwa imbere mu gihugu cy'u Burundi ibyo ndayishimiye namara ariko yabizi nafatanye n'inzego zibishinzwe izihese ba changing izihe zibishinzwe kandi ariyo zirimo gukora ibyo akubagirirwa izihe zibishinzwe nizo ziri kubikora ariko sija imbaraga z'umukuru w'igihugu ziri he ziri none se nukuvuga ko atabizi umukuru w'igihugu ntagategeka nukuvuga ko atabizi se ntagategeka wenyine niba reba ibyo bintu byose bikomakomeye ubucuruzi bwose bukomeye ibyinjira bikomeye hari iby'abantu bakomeye badategeka wenyine bivuga yuko ibintu bifafana si urongoye abarundi wayambwira niba wemera iyi kampani yobowe na minisitiri n'iyindi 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 yarivugiye ngo nta gihugu kigoye gutwara nk'u Burundi ntawe ngo byaramuta canze aho kugira ngo abatware ngo yajya gutwara ubuyuda gari kuko reka twuve mu Burundi amakuru yabo nuko bimeze nuko rino zamuka ry'isukari ryatewe na sosiyete ya leta ni sosiyete ya leta yabiteye yabitumbagije ngo bitewe n'abantu bayikora muri iyo sosiyete ya leta aribo bagiye bagahinduka abacuruzi bagahinduka byo nibo byose nibo bayidandiriza kugeza muri butike atewe nuko mbivuga wenda mbivuze wenda ukambwira uti ntabwo ayo bara wenyine ndayishimiye yarakwiye gushyira bari bakwiye kwicara nk'ubuyobozi bw'u Burundi uko byagenda kose ahubwo ubuyobozi kandi afite abajyanama afite abajyanama n'abajyanama barakorerwa nabo bafitemo n'abafite ibitoro afite abajyanama yagakwiye kugana na minisitiri w'intebe we
Ntabwo bashobora kuba batifuriza ineza Burundi birashoboka cyangwa se bari kwifuriza ineza Burundi simbizi sinzi imiyobora y'igihugu cy'u Burundi ariko ndashimye nabanza yegera abantu bari muri guverinoma ye batavuga rumwe bari kurebana ingwe barebana ikijisho kuko ababikora mpamya nashidikanya yuko batari mu mugambo umwe batari mu murongo umwe ndashimye abegere abaganire bari mu murongo bagana bari mu murongo umwe gute se ndashimye ari bari mu murongo umwe bari barashakira amafaranga bari gutaka abandi bo barimo baraseka urambiga ko abantu bari mu murongo umwe gute bari mu murongo umwe abagera ku butegetsi bagakuramo icyabo cyatumye guko ejo nejo bundi ashobora kubirukana bakigendera dikreo baba bagira ngo urumva bari mu murongo umwe nyine bamwe bari kumuhima bari kumuhima ibi ngibi babikore bigaragaza intege nkeya z'ubutegetsi bwa Ndayishimiye bishire ko muri manda mu matora y'umwaka utaha Ndayishimiye atatorwa abarundi bakavuga bati nubundi kugiye cyawe se twabuze ubudapfa duhagaze ariko akamenye kuki ibi bintu biri kuba mu gihugu cy'u Burundi amatora y'umukuru w'igihugu yimirije imbere yegereje wamenye impamvu biri kuba mu gihugu cy'u Burundi amatora y'umukuru w'igihugu yegereje Nikera kuvuga ngo nikera uyu mwaka usigaje amezi angahe acyari iminsi uko kwa cyenda ni kurangira si mu kwa za 3 amezi atatu asigaye none ni hari kampanye zo kwiyamamaza none se ugira ngo kampanye zo kwiyamamaza ntizibuze azatsinda amatora ziraza guko mu munko ko ari kwiyamamaza nabyo gukora egri president ubri president kure president ubri president mpaka vuga ati manda zanye ndazirangije yo my fire ntabwo yatsinzwe ari president kucyemeye kumanika amaho ni hariya kucyemeye kumwe ni hariya fire ntabwo mugeranye nabandi ibyo ndeke none se fire afite hariya zatsinda yongera abayobozi za president e president yari kubutegetsi reka twigarukire mu ndi makuru yandi makuru ariko Burundi nuko bimeze impamvu byaje nyine ni hariya ntabwo bafite icyo bita demokarasi i Burundi se nta demokarasi hari ntabwo hari amatora nabo barayifite barayifite bazatsinda nta demokarasi ubushize ndayishimiye atowe neza hafi jana kwija ko rubwo ngo yari nasa sarumu ka aje ngari se murako ngaye nguko ibyo ni ibikomoka ni bituruka mu Burundi Burundi bwogarijwe n'inzara butuvugana ubu ngubu abarundi barimo barabwira leta bati mufungure imipaka tujye kwishakira iyo bweze ariko nuko ni bafungura imipaka urimo urumva nanjye ngiye nshigikiye yuko imipaka ifungurwa hakuna abantu bashukana hakuna abantu nk'umuntu amushutse ngafonge umupaka ni wa mushutse akabantu bashupare ego nagira pare buri ninde se wamushu agira pare ego nta muntu agira pare ubundi se mbere bwo imipaka ni yafungwaga ndayishimiye atarasa none se igihugu gitigeze kigira pare buri akandi tagira ngo pare pare aba rumwe akamuko mukanyana musimburana ku butegetsi akomeza abayobora abahamabwiriza ariko pare yabwira bagafungura imipaka bakajya kwihahera ubwo inzara itazabica ubusabane nibajya kuzarwa rwanjye kubera kutanywa isukari isukari igiye kwabana ibihumbi umunani ni byinshi ibihumbi umunani hari umuti benshi utangira yambwa ati tebo itangaza ndabwo ntibabonye ibyo ukuntu byazamutse ntibigeze kandi ati sinagiye ku mbuga nkoranyambaga niriwe ntwara imodoka kugira ngo agere mu Rwanda yaciye Tanzania arazenguruka izina yacotse yarushye yarajyanye se yasukari cyari mu Rwanda aracyasura inshuti n'abavandimwe ariko ngo azapakira imodoka isukari oya nta kintu bagutwara erega bujye mu Rwanda nta kintu bagutwara oya noti mu Rwanda iwabo hariyo bamufatana bati niwe urimo kuzamura ibiciro by'isukari oya ntaye bagufatana utwaye agafuka kamwe
kagasorera hoya iyo yitwa yurayisorera rege kimwe cyose giye kugenjiza mu gihugu rasora nta kibazo byose byose ikibazo icyo mvuga ikibi no gupakira stout icyo mvuga cyigize mu gihugu akazi kurumva yagenda yagenda akavuka kamwe yatana twandisuka rirahembe sano zibiro 50 biragura gazi 170 naramenye nako baje ni gutumenya umufuka w'isukari ubugeze ku rwego rwo kugura isukari cyanarumba umuntu umwe nanjye jora rabizahende hanyuma ikiro njya kwikigurira ibindi bitanu aya mugana ntago byagera aha ngaha kugira isukari henze mu Rwanda tewe ariko rero no mu Rwanda reka dukwari cyane mu Rwanda nabwira cyahenze isukari byose nyamyanga isukari rero nabwira cyahenze rwose cyangwa ntago ihenda buri bintu by'isukari mfite uburyo mfatamo isukari mu mubiri wanjye bitanyeze ikiro kiri hafi mu 2000 nibyiramaze byo birabareba mujye munywa amazi akasukari mu mbere menshi nageze no kuri 500 kandi rege isukari ntago ari kwiye yageze kuri 500 bibiri 500 ntangiraho Nee nangize ngo ni 500. Izuka ntago ari buri munsi. Ako se nabuzwa niki kuyinywa buri munsi? Oya. Nyifite. Niki cyambaza kuyinywa? Noneho nakubarije ni ugeze kuri urwo kugura umufuka. Ungana gutya. Wibiro 50. Nara ubu ntago ushaka kunya mwarimo. Bura ba mwarimo nukabone ngo nuko batashora kubona mwarimo afite ibiro byinshi. Ba mwarimo bawo isukari nke. Ngiye se nanywa nke hano. Kuko baza ka ubu bw'isukari. None se ni isonde. Ugo ugoje kuba babandi ngo nkiramwe akayiko kamusaba nakazi kawe uri rwose teoreka mubwire niza ni wawe gye ntuzangire nta niba yo pe kugira ngo njye kandagira isukari byagorana yabese ngo nandese